ahangaha tugeze noneho ni mu gice cya uwa, murabona ko noneho bagiye kuziragira kuko nkuko twabibabwiye kenshi zikunda kurisha ibyatsi, ngira ngo murabona ko ari ibintu bishimisha cyane. Si uwa gusa, harimo na Chinese ku batazizi, izo zifite ibintu bimeze nk'ibirokoroko bibajyaho zirwaye imyinga, sinzi niba muri kubibasha kubibona, izo ni Chinese, murazibona. Aha twahigereye aha mutabasha kugera, ushaka ibisobanuro cyangwa se ibindi watwandikira muri comment aho twabasha kugufasha kuba wabasha kubona amakuru ahagije kuri byo. Ni gute uvuga ngo wabuze icyo worora, ni gute uvuga ngo wabuze umutako mu rugo? Dufite ibintu byiza nk'ibi ngibi, wagira umutako mu rugo ukaba wabasha no kubona amagi ukirira, ukabasha kubona n'amafaranga ugacuruza. Ahangaha muri kubona naho bagiye kuragira amatungo, ngira ngo murabibona, biratangaje cyane kubona amatungo umuntu ajyana hanze mu kinani akajya mu muhanda nk'ihene bagiye kuragira, kandi bikagenda rwose bigatembera neza cyane. Hariya turi kugenda tubisatirangira mu rukondo ukuntu biri kugenda byakubisa amababa, mu gihe ntarabyegera we. Aha turi kugenda tubisatira aho bagiye kuragira, ngira ngo murabona barashorera nk'abagiye kuragira ihene. Ni gute wavuga ngo wabuze icyororo mu Rwanda hari abantu boroye nk'ibi ngibi? Ni gute wavuga ngo wabuze amakuru ajyanye n'ubworozi kandi hari abantu bafite ibintu by'ubworozi nk'ibi ngibi? Bagane baguha amakuru, tugane tugufashe umenye amakuru atandukanye kuri ubu bworozi, umenye byinshi wifuza kuzimenyaho, umenye uburyo zororwamo, umenye aho wazikura. Ibyo byose rwose twagufasha ukabasha kubibona. Reba hano harimo uwa, harimo Chinese Jeez, murabona zose rwose ni icyororo cyiza cyane gitangaje. Ni ibintu wagira nk'umutako mu rugo, kandi bikareka kuba umutako gusa, ahubwo bikaba byanaguha n'amafaranga. Ifumbire se ku bakeneye guhinga, ukaba wabona ifumbire, ukabona amafaranga mu bworozi waba uri gukora, ukabona amagi yo kurya. Byose urumva ko rwose ari amatungo meza cyane. Uzanyishyura. Uyu ni umuntu twajyanye gusura, akaba ari kumwe ngo nzamwishyura, yabikunze cyane ngo nawe agiye kwiga korora. Yes, biranejeje, ngira ngo nawe uri kureba iyi video urabona ukuntu bishimishije cyane rwose, nawe wakifuza korora uramutse ubonye uburyo biryoshemo, bishimishije cyane. Reba ibintu bifite muri jaride iwawe, reba bifite mu gipangu iwawe, ukaba uzi ko ushobora kurya amagi, ukaba uzi ko ushobora kurya inyama mu gihe ushaka kurya inyama, ndetse ukaba uzi nuko ushobora no kugurisha bakaguha amafaranga. Wapi? N'ubworozi, murabona ko ari ahantu heza cyane habereye u Rwanda, hashimishije. Twagiye aha turi ni mu Bugesera, aho twagiye gusura ibyo bintu by'ubworozi. Nyira murahabona rwose, reba uwo musozi, reba ikiyaga hafi aho ngaho, haranejeje cyane ku bantu rwose bakunda gutembera banahatemberera.
ubwo ni ikwereka tuzabigenda. Ngo nahisize ariko sha. Tuzakwereka indebere nimba ari uzamureba ibyo wenda uzigirira.